Mwiriwe. Hari ikibazo ngiye nshaka kubaza kandi ndagira ngo abagifite igisubizo bansubize. Icya mbere, ni hehe mwakuye ko umuntu iyo agiye gukora ubukwe agomba gutumira abantu 400? Wajya ngo ni concert, ukajya ngo muba mugiye kulaunchinga album, ugasanga umukobwa atumiye abantu 200 n'umuhungu atumiye abantu 200, bahuye ari abantu 400. Ni hehe byanditse ko ubukwe bugomba gutahwa n'abantu bangana gutyo? None ikindi kintu, ni hehe mukura yuko umuntu ngo utashye ubukwe agomba kugenda yaguze umwenda mushyashya? Ntabwo wagenda wambaye imyenda usanganywe. Noneho hari ikintu ngiye mba ntumva, ugasanga ushoye miliyoni 10, ukoze budget ya 10M yo muri mariage yawe, nta kazi ugira, utaninjiza 100,000. Umwe muri mwebwe mu rugo mugiye kubaka, umwe niwe uba ufite akazi, undi nta kazi afite, sibyo? Cyangwa ugasanga muteruye miliyoni 60, mukoze ubukwe, nyuma y'imyaka 2 cyangwa amezi 6 muratandukanye. Kandi nyamara muramutse mugiye mujya gukora ubukwe, urugero wenda nkanjye ngiye gukora ubukwe, nkazana abantu batanu ku ruhande rwanjye n'abandi batanu ku ruhande rw'umugabo, tukagenda tugakora ku murenge, aho tuba tugomba kugenda turi batandatu, babiri babiri, ngewe n'umugabo wanjye na babiri b'abagabo na babiri b'abagabo kuri side yiwe, tukaba turi batandatu. Bisobanuye ngo mu murenge ntabwo twakonsoma, tugiye konsoma menshi ntitwarenza 50, nazo ni nyinshi, urumva? Noneho mu bukwe byibuze hagomba kuzamo abantu nka 20 kuri side y'umukobwa mwakabije, hakaba 20 kuri side y'umuhungu mwakabije, kandi mugakonsoma amafaranga atarengeza 100,000, sibyo? Noneho za miliyoni 10 mwari mugiye gushora, umukobwa agahita afataho eshanu, agashaka umushinga azishoramo. Nyuma y'imyaka 3 ayo mafaranga aba yungutse za miliyoni 60 ushora muri mariage. Niko mbyumva, kandi ubwo ni nako bimeze ku giti cyanjye. Ushobora kuziguramo inzu, ukayigira maison de passage, mu myaka 5 yaba imaze kunguka za miliyoni 60. Ariko ikibazo cyanyu nta bwenge mugira. Umusore ugize amahirwe ubonye umugabo, noneho ugiye gukodesha. Ubundi mukurahe ko mugomba kwambara amakanzu y'300,000 y'amakodeshanyo? Buriya icyiza cy'ubukwe byungukira aho bo bibera byiza ni abadekorateri, aba MC, ababambitse, ababatekeye. Natwe tuba twaje kubarira ibiryo byanyu kuko muba muri abanyamibare mikeya. None iyo mugiye gutandukana, abo bantu 200 mwatumiye byibuze baraza bose umwe umwe kugira ngo bagerageze kubunga rwa rugo rudasenyuka? Reka da! Njye nagiye mbona ingo nyinshi zasenyutse kandi mu makwe yabo baragiye bashoramo amafaranga menshi, kandi rero bakanatandukana bakennye, nta mafaranga bafite. Kandi nyamara muramutse mugiye gukora ubukwe buri aho ngaho imbere y'Imana, mutarenze abantu 40, abo 40 nabwo ndi kuvuga kuri ba bantu bagira abantu benshi, kuko ku giti cyanjye ndumva na.